Dr. Niki cyemeza ko kuba MONUSCO igiye bivuze ko iramitwe ikorera mu burasirazuba bwa Kongo na igiye. Niki cyemeza yuko MONUSCO iri hariya iyo mitwe idahari. MONUSCO c'est métier de la paix. Niki cyemeza yuko amahoro yabonetse depuis 25 ans. None se imarikize. None higumaho. Oya nako vuga ngo igumeho. Ni igende ariko se amahoro azaboneka ngo nuko igiye gusa. Oya none ni automatique. Ibyo none se ko igiye I M23 batayitsinze. Erega M23 n'abakongole. Biragwe rero buya ni gere civile. Nako ubwe ko bigwe gutsinda gere civile. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Gere civile kugira ngo itsinde ntabwo imbunda zihagije. Rero ntabwo MONUSCO rero yatsinda M23. MONUSCO ntabwo ikeneye amahoro muri Congo. Ahubwo M23 iyo bari yari MONUSCO nta kibazo kibagenda. Kuko bakeneye igihugu cyabo ko gitekana. Ubu isimbuye MONUSCO byaba ari sawa. Baramutse bumvikanye bakavuga bati SADC Congo mwe ari mwe muyisekiriza. Bayisekiriza. None se ko ari abakongole. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye. Kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife, icyizere cy'ubuzima. Twangiye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Turi kumwe na Dr. Rusa. Dr. Rusa bagirishya, uraho neza? Namahoro. Dokta, tugiye kuganira kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, twibande by'umwihariko kuri MONUSCO. MONUSCO biravuga ko yatangiye kuva muri iki gihugu kubera ku wa gatatu w'iki cyumweru, ariko ngo bazagenda bahava buhoro buhoro mu rwego rwo gusoza ubutumwa bwabo. MONUSCO yatanze inkambi ya Kamanyora muri Kivu y'Amajyepfo ku wa gatatu yishyikiriza ku mugaragaro abayobozi ba Kongo. Dokta, MONUSCO irashize ivuye muri Congo cyangwa sesa inawe kubwira ibintu biriko biragenda bihinduka zose zizagenda le métier de la paix kuko nta namwe zigize ziba efficace. MONUSCO ivuye muri Congo c'est bien, naya mitwe yose iragenda kuko nicyo yari ishinzwe akazi kayo kararangiye. Ni sinye nziza, murabona ko bitagishoboka. Ni sinye nziza ikwereka nyine erega MONUSCO si MONUSCO ni Oxida niwoni sinzi kubona ubyumva. Ikintu yashyizwe hariya ni ugufinansa gukrea imitwe yitwaje intwaro nka kuriya abajadiste muri Afrique de l'Ouest. Biriya byose ni Oxida, ntabwo mushaka kubyumva ariko ni Oxida. Ariko noneho Oxida iri kuyacika intege kuko sigiye nanditse igitabo le crime pour le monde occidental, sigiye nacyanditse ni umufaransa. Rero igihe abantu bakeneye ko bavanira imbere Requiem bagomba guhindura politiki. Biro priye kuri bo kuri politiki y'iwabo, barabona yuko existation ce n'est plus possible. Kuko ubu ngubu hari des forces emergentes zindi, ntabwo bakiri bonyine kuri uwo monde, ntibakiri bonyine, nta hyper puissance ikibaho. Rero MONUSCO c'est tout à fait normal igende. Imyaka plus de 20 ans imaze. 25 ans imaze. Imyaka 25 imaze muri Congo. Nta kindi icyo bayitumye yaragikoze. Kuko hari hamaze kuba imitwe igera ku 120. Yabaye efficace, peut-être bayihana medaille.
yarakoze ariko mwebwe nuko mwaza ngo yaje gucunga amahoro mwese murabizi ko 25 nta moraraza muri Congo mwese ikintu kitagaragara ni iki ibyo bayitumye yarabikoze bibiri bayitumye Uyu MONUSCO rero ngo izagenda iva muri Congo gahoro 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 ku buryo bizarangirana n'uyu mwaka 2024 bashizemo. Dr ntibaba bagiye guhindura indi strategy. Nayo. Ko baje ari Monique. Igihe cyabo cyo kugenda bahindura indi bisanzwe. Bira ni bisanzwe. Ariko nayo no muri mare bavuye Burundi. Hari abazagenda Burundi ntibazagaruka. None ninde se uzakomeza gukora inshingano bari bashinzwe ntazo bari bashinzwe imitsi dorate izo zo gukreya iyo mitwe oya igihugu kigomba kwiba amabuye no kugira gute igihugu kigomba kugira sekirite yacyo igihugu kigomba kugira sekirite yacyo ubundi iyo udafite sekirite yawe ni kwa kuni nyine uri kolonize muri triangle za souveraineté sekirite irimo Iyo udafite sekirite ntabwo uri indepanda ni nk'uburayi ni sekirite sitarategike icyo bita sekirite sitarategike ni ukugira ngo umuntu akumetene kazuba kuri menace none dr ni iki cyemeza ko kuba MONUSCO igiye bivuze ko iriya mitwe ikorera mu burasirazuba bwa Congo nayo igiye ni iki cyemeza yuko MONUSCO iri hariya iyo mitwe idahari banza wibaza igituma ni iki cyemeza ko MONUSCO imete na mahoro hariya si muri itumba z'ibyo ngibyo MONUSCO c'est métier de la paix ni iki cyemeza yuko amahoro yabonetse depuis 25 hari mbi bindi baza ni iki depuis 25 iri hariya ara mahoro yabonetse ishingano zayo ni métier de la paix c'est ibyo nonis non le fait que ishingano zayo ni kwizina iki ari shinzwe ni kiriya nyine ubona uzarebere ni igenda nyine niki cyemeza ko ni oya nuko na mbere ntacyo ari maze nigende hanyuma ibindi uzayibona nyine icyo kizere uragishingira ku icyo kizere ntabwo ari kizere ndavuga ibyo nabonye nuko sinze mbona izana amahoro hariya n'umusimbo mbona imente n'amahoro kugenda nibyo byaza nuko yari maze ikize erega ntugire ngo yari hari gratuitement bayishyuraga umwe ayo mafaranga ba récupérer c'est ça none se barayishyura urazi kwishyura umuntu kugira ngo kononere gusa ni Congo yayishyuraga ibintu bibyishyura barayishyura aho biri hose barabyishyura biriya nta sekirite y'ubuntu iriho na Arabie Saoudite yishyura Amerika na Corée du Sud irishyura Amerika nta kintu cy'ubuntu bariya abantu bagira kandi bakikwiye impoje Dr ngenda ashaka kumenya ayo mahoro azavahe ntacyo ushaka kumenya uko ntigeze aboneka ihari iyo wavuga uti iyo ari nayo arahari nibyo nonese hari nonese niba ndavuga azabona oya niba nonese imarikize none higumaho oya ntabwo mvuga ngo igumeho nigende ariko se amahoro azaboneka ngo nuko igiye gusa oya none ni automatique ibyo ni ibindi ibyo ni ibindi ariko nigende kuko icyo yakoze twarakibonye nigende no trebe kuko yakoze twarakibonye nta kintu kizima yakoze twabonye na amafaranga yagendera gusa hanyuma ikagira n'ibindi shinzwe ibindi byumane byo kuvuga ibyo ishaka byo kuvuga byo kuba ya tanga na maraporo atariyo kandi uri mu gihugu cyawe nuke ni muntu wundi utangira raporo ubundi byiza rero nigende ayo mahoro igihugu cyishakira icyo nyine nabonye ko mbere y'ukwezi kwa gatanu izi ngabo za MONUSCO zigomba kuva mu birindiro 14 byazo mu ntara kivu ya ruguru zikabishyikiriza inzego z'umutekano za Congo ariko utekereza ibirindiro 14 MONUSCO bari 17 batayo ariko ntibaparuvenye no gusekiriza nayo santimetere kare muri Congo bagende kabisa se bien 17 000 personnes Dr. none rero
iramitwe abanyekongo bizere ko izahita n'ubundi sanita gihari kuri Miss Monesque yabaye ukipe mu bindi tutazi imitwe myinshi ntabwo isa nkaho habaye resistance ijya muri Hazarendo isa nahita gihari n'ubundi aho bisa nkaho bari baribumbiye abonye yuko babonye yuko akazi kabo kapfunye kandi muri situation imeze gutya biragoye gukiriya umutwe situation ya Est du Congo biragoye gukiriya umutwe mushyashya ariko iramitwe se ko bivugwa ko inashingwa na bamwe mu bayobozi bo muri Congo abasenateri abadepite cyangwa ushobora gushinga umutwe udafatanije na MONUSCO bariya n'abantu ni corruption ni MONUSCO kuko ntabwo uriya mu depite afite imbunda zo kujya guha iyo mitwe ariko si yaze gushinga umutwe n'upfa gushinga umutwe urawuha arume urawuha minisiyo ntabwo ari umuntu ari wese kuko ni ibintu bihenda cyane none se ko igiye iyi M23 batayitsinze erega mu bintu n'abakongole biragwe rero buya ni gere civile ntabwo ubwe ko bigwe gutsinda gere civile ntabwo ari ibintu byoroshye gere civile kugira ngo itsinde ntabwo imbunda zihagije ntabwo amasasa ahagije ntabwo ari umwe kumena amaraso kugira ngo utsinde gere civile mu kwitsinda ideologiquement rero ntabwo umunesikari yatsinda M23 ko umunesiko ntabwo ikeneye amahoro muri Congo ibyo ikeneye urabizi ntabwo ari amahoro amahoro akenewe n'abakongore hagati yabo ahubwo M23 iyo bari yari MONUSCO nta kibazo kibagenda kuko bakeneye igihugu cyabo ko gitekana ubu isimbuye MONUSCO byaba ari sawa baramutse bumvikanye bakavuga bati Est du Congo mwe ari mwe muyisekiriza bayisikiri none se ko ari abakongore bazi ngo ari umuntu w'umunyagihugu yakwifuza ko igihugu kimera kuriya nta n'umwe none se ubutegetsi bwo bwabitaga ibyihebe urumva wakemerera ibyihebe gusekiriza igihugu kuvuga iyo mu Rwanda n'umuntu izina ku isi si ku ryitwa ntabwo rero bavuga ko ngo M23 ngo ni ibyihebe nubwo barwana yabivuze ntabwo ari ukuri ibyihebe terroriste ni terroriste ntabwo ari igihugu na kimwe gifite ability yo kalifiya abandi terorisme ni ibintu biva kuri conseil de securite yabone ariko nyine umuntu mu Rwanda akwita amazina ashaka mese Dr. Tshisekedi wanze kuganira na M23 niwe wayiha ubwo bufasha n'uburenganzira bwo gusekiriza Est ya Congo ngo nuko MONUSCO yagiye oya ntabwo navuze ngo ayihe ububasha bwo gusekiriza Est ya Congo n'abakongo ri basekiriza igihugu cyose bazumvikana amaherezo nta kundi kuri ntambara yarangirira nta kundi naho babatsinda n'imbunda nyinshi ntabwo uwatsinze kuko ideoloji igihari ntabwo intambara iba yashize bisaba rero ni ugutsinda ku buryo ideologike iyo umaze gutsinda ku buryo ideologike byose birashoboka abanyagihugu mbara abanyagihugu bakisanta erega ubundi ni uko byose tubyita intambara iriya ni konfuri ni ukuvuga iki konfuri ni haba hari ikintu mutumvikana konfuri ishobora kuyitufa aref ni ukuvuga ikintu kitagenda neza mushobora kucyumvikana kikagenda neza iyo ntambara ntinabe iriya ntambara ntabwo yagombaga kubaho siti ni gira isale itagomba kuba niba avuga ati dore hari abaturage batamenye gutyo ibyo kubikemura ni ibintu byoroshye cyane bisufi yuko ugenda ukumva ko umuntu wese utuye hano agomba kuba sekirite umunyekongo wese afite meme droit nk'undi ni ibintu byoroshye byari iriya ni konfuri yagomba kuba yitufi daref niba byarabacitse bikamena gutya ntabwo wavuga ngo urayitsinda n'imbunda yaba M23 yaba FARDC ibyiza ni ukuyitsinda ku buryo ideologike
None se docteur harimo nawe yibaza bati petitre dukoze barikanisation ikaba igihugu kwacu tukakiyobora bya nayo ntabwo aba yari solution kuko kwari ukiriya Palestine muri Afrika centrale kobera ahantu nta namwe byigeze birisisa neza ngo igihugu cyomere ku kindi kibeho neza na Sudan yepfu mwarayibonye hanyuma mwese muri ukana Biafra muri ukana Tigre ni ibintu ubundi bitari suitable kobera icyo gihugu nicyaza pacya yagize amahoro ntahuri ntambara buri munsi kuburyo nabo bacyumuye bazarinda bashire kitaragira amahoro n'umunsi n'umwe petite hazi zindi generation bagisubiza uko cyari kimeze bisubire gifatane ariko nta nyungu izabirimo yo kusaturamo igihugu ko ntiwagisatura udafite force yo hanze iyo force yo hanze nayo irazi igitegeke kuko ntiwagisatura ni nacyo kibazo Sudani ifite abanyamerika baciye mu Sudani kabiri barimo kumvikana ukuntu bagabanira peteroli donc Sudani nta mahoro ishobora kugira nayo nyine nuko kuko ntabwo biraguye kugira ngo umunyagihugu aciye mu gihugu kabiri wenyine aho biba uriya muntu wagiciyemo murakirwaniramo uwo yafashije nawe n'umugo yaragukuraho ashyireho uwategeka abanyagihugu nabo biragoye kugira ngo bazasiporo tw'igihugu cyabo kigenda gutyo hahuri intambara buri nabo bagira abandi bavuga ati turabafashe hahuri intambara nka kuri kwa Palestine niba mwifuza Palestine muri Afrika centrale bon appétit Docteur, wende iyo barikanisation turaza kuyigaruka ariko uri kuvuga uti ntabwo intwaro zose waba ufite ntabwo iriya conflict ya M23 na FARDC wayi dezudre ukoresheje intwaro. Oya gira civile nta nari umuntu nta muntu yitsinda ku ntwaro. Nundi se kutazi kibantu ngo bamare. Igihe ideology gihari ntabwo uvuga ngo yatsinze umuntu. Ntubica ngo bamare. Nabandi bazavuga. Muri ideology numba izaho kandi iyo watsinze abantu gutyo biragwe ngo uyobore neza kuguma wica uguma wica ukeka wese biragwe ngo uzaba kriminele ibyiza rero imbunda bazireka bazireka kandi bose kuko nta uzatsinda undi bazireka bakumvikana ideoloji ikabavamo noneho icyo gihe umwe wavuga uti ndumva noneho ni amahoro ni biri stable igihe kirekire nawe none se ni muri 2013 ntibyabaye ntibari batsinzwe mwese bamenya aho bavuye kuri asi umutsinda kuki se iyi conflict yakomeje kuresista cyane none se ntabwo bigize batsinda icyo barwanira bavuga ko kitigeze kivaho rero burya gutsinda neza nuko icyo barwana n'icyo bagomba gutsinda none se ko ubonaho kugira ngo inzira y'ibiganiro no gushaka uburyo wa mugani iyo ideoloji ariyo yashyirwamo imbaraga kugira ngo umuntu atsinde intambara mu buryo buri ideolojike ahubwo wenda ciseke dakomeza kuzana forces zo kumufasha waya hariya kuzana force zo kumufasha nuko ni menasa bona ntabwo yuganira n'umuntu ntabwo ushyira imbunda hasi uganira n'umuntu ufite position de force ntabwo washyira imbunda hasi ntabwo bigaragara ko nta muntu ufite ugufasha hanyuma ubwira umuntu ngo n'umugani icyo gihe nimuganira arakwimpoza mugomba kugira position nziza kugira ngo muganire noneho ni naho umuntu agutega ugutwi niyo ideoloji noneho twese tugategana amatwi nkamubwira mbere ikibazo icyo dupfa ni iki bakumvikana bakagikura ariko ntabwo avuga ngo nareke nahagarike kuko ubarwana ntiyahagaze none se docteur nk'ubu hari inama y'abagabo b'ingabo z'ibihugu byohereje abasirikare muri SADC iteraniye igoma barimo bariga uburyo none bagiye kugaba igitero karundura ngo cyo gusenya M23 ariko iyo niyarere nakubwiye kuba ngo barasenya M23 biraguye nibyo nakubwiye barayisenya se naho bayisenye
nakubwiye ko badatsinze ideologiquement kuvuga ngo urayisenya ntibishoboka misoze ngo barabamara bazagaruka bari bazibeshya ngo baratsinze bagaruka ibyiza nuko ibyiza ni table de négociation ariko se aba bantu uri kuvuga ngo ikiza ni table de négociation kurundi ruhande hirya kuba M23 nabo baravuga bati Chisekedi azikanga tumuguye gitumu kinshasa ibyo yawe namagambo yo muri na yo muntambara azingo se none se yabasabye imbazi te numbabarire ya kamen ayo bene ayo magambo abaho yirwana n'umuntu ni hakuri ya azirensi yavuga ati ejo nzaba ndi Moscow Dr. reka tugaruke kuri cyo kintu cya balkanization iyo urebye ubona ahubwo nk'intambwe ziganisha aho zimwe na zimwe zirimo ziragaragara kuko mu bice M23 igenzura yatangiye gushyiraho inzego z'ubutegetsi itangira gukusanya imisoro abana bariga itangira kumera nk'iyo stabilije ibintu nk'ibyo ngibyo bisa nk'aho ari etape twa mbere preliminaire tugaragaza aya inzo na iyo na etape balkanization ntabwo ari uko isa balkanization ni consensus ya bose uduce ifite se ni tuntu tuhe ni tu village ifite sibyo hari umugi n'umwe ufite nawe donc ntabwo nta sinye ziragaragara ntabwo M23 yagira imbaraga zingana gutyo ko ntigeze igira umwanya wo gusa kuko balkanization nayo isaba sensibilisation umve ko uri accepté bakwiyumvemo gusumba undi ku buryo hashobora kuba na referendum ubundi balkanization ntabwo avuga ngo iri hafi naho yaba iriho ntabwo yaba iri hafi biragoye gusa ntiri suitable icyo nakubwiye icyo nacyumvise ntabwo iri suitable kubera biragoye kugira ngo igihugu kigire amahoro cyabaye balkanize balkanization ni ibintu byavutse ejo bundi muri yo gusirabiye muri balkan n'uyu munsi barika haracyari ibibazo n'uyu munsi Kosovo ntabwo iremerwa n'uyu munsi Serbia urabona ko ifite ibibazo Kosovo ubu ngubu ni nka plaque tournante y'urumogi sindabona hano balkanization yabaye ndabona ikintu kitari ubumwe cyarishije ikintu cy'amacakubiri ntawe kirehisa na hamwe donc ntabwo Afrika yakwishimira indi mipaka kuko ni isi yacu biragoye rero naho icyo kivudi n'urwa yaba igihugu ni cya gihugu kizahoramo hazahora hapfa mw'abantu buri gihe hazahoramo intambara buri munsi ahubwo se ubona M23 yaba ifite imbaraga zo kubarikaniza hari aha ntabwo iba ari yo yonyine yaba afite abayifasha birashoboka na Sudani yaracitsemo kabiri gusa le resultat bibaza ntabwo ari zo zaboneka kuko icyo gihugu nticyagira amahoro n'umunsi n'umwe bazaguma bagitera kuko provinsi Kivu ingana gute batarayicamo batarasubiramo provinsi yari 30,000 km² yanganaga na Belgique yari Kivu itari Kivu y'amajyaruguru yari 30,000 km². Donc yangana na Belgique ubu ngubu ngo babisubiyemo sinzi uko ingana ama province kera ari 11 ubu ngubu ni 20 kombye ishobora kwita kifite même superficie biragoye rero kugira ngo ako gato nka Kuwait na Iraq biragoye kugira ngo kagire security ahubwo numva aribyo byaba byoroshye gute gusekiriza ahantu hato ntibyakorohera kurusha hano gute se kandi ufite la diversité ou géant biragoye ahubwo uri kubigereranya n'indi parti yabisigaye byinshi kuko ntabwo iza ntabwo yakireka avec Bokeur bon ça va non ishoka maguma baruvandika igihugu cyabo na Saddam warabonye ataba iyo ataba uni uko witi bari Iraq None se do balkanization c'est très difficile sindabona igihugu cyabaye balkanization kigira amahoro ntacyo ndabona basi nimumbwire mwebwe kimwe
nimumbwire muri commentaire bazakubwira nubona nubona afite ari bihugu byinshi byavutse no muri muri muntamba igihe ampire yasenyukaga ampire home ampire mu ntambara ya mbere hasenyutse ampire nuko urazi ko Polonye yavutse muri muri mini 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 sadi mini mini sadi zwiti nyimba intambara yisi ariko no muri 1945 yari ikirwa hasubiye itakaza ni materitwari kipera yandi sayi gusira bizose nta na rimwe byize bigira amahoro none se docteur ubona nyina amaherezo azaba yaye kuko nko mu minsi ishize ubwo Tshisekedi yari kuwa kabiri w'iki cyumweru dusoza ubwo yari I Rwanda murangora yemeye ko yagirana ibiganiro ariko akavuga ati ngiye naganira no Rwanda bari asinaganira nabo bira se difisira sinzi gituma petetre guru sinzi gituma avuga Rwanda petetre abone amfiri wase kuko bari abantu barwana n'abantu bavuga ikinyarwanda ashobora kuba kubona ko ari influence bafite mo icyo duseta intambara ikwiye guhagarara kubera abantu barapfa hari abantu bari deplace makado deplace mamiliyoni n'amamiliyoni byaba byiza intambara ihagaze kandi byaba byiza ihagaze nyine bumvikanye kuko kuvuga ngo baratsindaho gutsinda simbihakanye pe bazatsinda bashobora kubatsinda bamwe bashobora gutsinda abandi ariko nta uzabatsinda nta numwe uzatsinda ngo bwe ngo aratsinze nta numwe solution ni uko bumvikana apri tu n'abanyagihugu bose numva bakeneye ko abanyagihugu bagira amahoro ntabwo ibyo bintu bisigaye iwacu bisigaye muri Afurika birarambiranye ko bene wacu baguma bapfa buri munsi numva birambiranye pe dukwiye kubireka abantu bagira impuhwe bene wacu hagira ngo n'umuvumo dufite hagira ngo n'umuvumo dufite muri Afurika amaraso yacu niyo agomba kumenika nibabirike kabisa none se kurabona ko l'Afrique de l'Ouest bitageze nkatwe bya mvuga byakoze na kudeta ntabwo amaraso ariko arameneka nkanga kubera iki nta mbaraga extérieure yihari iziza ni surunwa ni gucengera ni ubatara ugiteye ikibazo ariko ntabwo dufite abantu bari mu cadre de place nk'abari muri Congo ubundi se bono si cyo gice cy'Afrika gifite nitwe dusigaye dukiraje muri Grand Lac harageze ko tuva muri ibintu harageze ko bintu bacu no baryama bagasinzira nose docteur urabona nubwiye conflict yasa nk'ihagaje itazasiga ibibazo n'ubundi muri ibi bihugu byacu uravuga uti harageze ko abantu baryama bagasinzira ariko reba iyi conflict yazanye ikibazo hagati y'u Rwanda n'u Burundi cyane ikibazo hagati ya Congo n'u Rwanda n'ugerageje kuyivugaho muri Uganda wenda gira icyo avuga bizani bizamura undi mwuka urubona n'ubundi ibyo bitazagenda byasize redi tabara ngo n'u Rwanda ruti ibyo bya redi tabara n'iby'abarundi ntibitureba ubundi urumva n'ubundi itazasiga ikintu yihagaze niyo yabizanye yihagaze byose biragenda iriya intambara yo muri SADC irangiye nibyo bindi ibyo bindi bishamikiye kuri yo byose byagenda nta kibazo kinini cyawe hari abavuga rero ko Congo kuba yaba Etat federal aribyo byaba byafashe ikayoborwa nyine nka kuri Nigeria imeze ari amahita ari cyo byafasha cyangwa byafasha ariko byafasha niyo na mbere niyo yari projet yabo Congo n'umuni niyo yari projet yabo na mbere asaga nkaho province ziri independent les provinces zose baga isana biri autonome niko byari bimeze na mbere gusa hari mu kibazo ukuntu bari babyumvikanye kuri kabira amafaranga agomba kusigara muri province ntigeze abirespecta yari yatwaraga yari kombye pourcent mingo yari hagomba gusigara 40% 60 akajya muri gouvernement central nuba ntabicuritse hanyuma rero ntabwo yabirespecte ariko ubundi
muri programu zabo ni decentralization. Iyo projet nta muntu wongiye kuyibyutsa nyuma ye. Ashobora kuba nabayibyukije. Gusa ni byiza yuko biba hari kubyavuye ku gihugu. Nta muntu wo hanze abigiyemo. Abanyagihugu babyumvikaniye. Burya nta kintu na kimwe kirehisisa hagiyemo umuntu wo hanze. Urumva rero we ariyo yaba solution nziza. Kongo gikuru nuko ishobora gusekiriza abanyagihugu bakabaho neza bakaryama bagasinzira ibindi byose Kongo ntacyo yabura. Ariko abavuga ko hari forces ziri kurwanira yose bakavuga ko Tshisekedi ashobora kuba ari ku ruhande rw'Ubushinwa na Burusiya. Wena Evariste ndayishimiye muri ya mugambi hanyuma M23 nayo ikaba iri ku ruhande rw'Abanyamerika. Biri tout à fait normal ntabwo c'est vrai. Birashoboka sino nta nubwo abakiriho. Tout est possible. Nakuntu rega buri gihe ukenera abariye igihugu kandi igihugu gifite ni droit yacyo gushaka umwari. Ushobora kuzana abariye n'ushaka icumi. Ya Dr. Sinzi, hari icyo wakongeraho wenda ngo dusoze? No, ntacyo nakongeraho uretse gusweta yuko ibi SD Congo intambara ihagarara. Ndabisweta avec tout cœur kuko birababaje kubona turaryama tugasinzira. Hari abantu baraye mu maraso, hari abantu baraye, abana baraye batariye, abana baraye nabi. Byakagombye kuduhangayikisha twese. Isi se siko yahoze? No, nta bisigaye iwacu gusa. Isi gute? Iyo umuvuga isi igiye muri ansetse. Ndavuga bamwe ntibaba bashingura abandi bashingira. Oya, ibyo gushingura impfu ziratandukanye. Hari igihe bigize higize yabaho nta ntambara ihari. Ndavuga mu bihugu bitandukanye byo hirya no hino muri Afurika. Yego, muri Afurika no biragoye kugira ngo byabayeho nyine kera hose ariko biraguye kugira ngo intambara ziratandukanye. Intambara ziratandukanye yari intambara igihugu kirwana ikindi ariko iyo abanyagihugu basubiranamo n'ibindi. Ya Doctor, reka tugushimire, akoze cyane. Merci ya vuba. Nakoze namwe abadukurikiye. Hari iyo habaye ibiganiro kibanza murabibona murabizi mu gacece uru ruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekwa ivuga ngo Kapteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare.